Abari mu Rwanda n'abari ku isi hose mbifurije ibihe byiza, mbifurije amahoro, mbifurije kugubwa neza, mbifurije ibyiza bituruka kuri Nyagasani Imana wo mu gihugu cyo mu ijuru. Amakuru mashyashya mbazaniye rero, murabizi muri ino minsi havuzwe ikibazo cyo gufunga insengero. Ubu noneho rero muri kano kanya cyangwa se amakuru agezweho ni uko izo nsengero zimwe muri zo zigiye gutangira gusenywa. Nk'uko mubizi byatangiriye mu ntara y'Amajyaruguru, niho byatangiye bari gufunga insengero. Ubu rero no gusenya ni naho bigiye gutangirira. Mu karere ka Rulindo niho hari kugaragara umubare munini w'insengero zigiye gusenywa. Nk'uko tubikesha ibinyamakuru byinshi bitandukanye, ibinyamakuru byinshi byabyanditse, Kigali Today, igihe.com, bose babyanditse, ndetse n'abapasiteri bayoboye izo nsengero bamwe bari kubyemeza, ba executive b'imirenge, imirenge iherereyemo izi nsengero nabo bari kubyemeza, nk'uko batangiye kumenyesha abashumba bari bashumbye izo nsengero. Mu karere ka Rulindo rero hari kuvugwa insengero 39, niko karere gafite umubare munini w'insengero zigiye gusenywa. Mu karere ka Musanze hari kuvugwa insengero 5 nazo zigiye gusenywa. Mu karere ka Gicumbi ho hari kuvugwa insengero 3 zigiye gusenywa. Naho mu karere ka Burera haravugwa insengero 8 nizo zigiye gusenywa. Naho mu karere ka Gakenke nta rusengero na rumwe ruri kuvugwa ko rwaba rugiye gusenywa. Abayobozi b'akarere ka Gakenke rero bo babajijwe impamvu nta rusengero rugaragara ko rwaba rugiye gusenywa, batangaje batya bati: twebwe twashyize imbaraga nyinshi mu kubaka insengero ndetse no mu kuzivugurura izari zifite imyubakire mibi itajyanye n'igihe. Twashyizemo imbaraga dushishikariza abayoboke bazo kuzivugurura hakiri kare. Twebwe nta rusengero na rumwe ruhari rugiye gusenywa. Naho rero muri bara twavuze ruguru, babajijwe impamvu bagiye gusenya ziriya nsengero, abayobozi b'imirenge bavuze ko zimwe mu nsengero zubatse mu manegeka, kandi ngo izindi zikaba zifite inyubako zitajyanye n'igihe. Ngira ngo mwarabyumvise koko hari abari bafite insengero zarimo ibiraro by'inkoko, basengera mu biraro by'inkoko. Hari n'izindi rero ubona ukabona koko ntabwo zijyanye n'igihe, izindi ukabona ni amabati. Akaba ariyo mpamvu rero zigiye gusenywa. Gusa nanone bamwe mu bashumba bashumbye izi nsengero bari kwibaza impamvu baba bagiye kubasenyera kandi bababwira yuko ngo insengero zabo ziri mu manegeka. Bati hari bamwe mu baturage duturanye cyangwa se insengero ziri hagati mu baturage, mbega zituranye n'abaturage, ariko bakaba bagiye gusenyerwa. Bibaza ati se kuki bagiye gusenya urusengero kandi hari n'inzu zisanzwe z'abaturage zubatse aho hantu, kandi bakaba batubwira ko ari mu manegeka. Abandi nabo bakaba bavuga ati bari bakwiye kuduha igihe tukareba yuko twabasha kuvugurura, twabasha gusana, natwe tukubaka insengero nziza, kuko nta bushobozi muri kano kanya twabona bwo kugira ngo twubake insengero ziri kwifuzwa. Ati indi mbogamizi dufite kandi iri gutuma tutubaka insengero zigezweho ni uko abakristo bacu batatanye kandi aribo dukuraho ubushobozi. Ati reba nk'ubu ngubu ntabwo tukibasha guterana kugira ngo tubashe kuba twakusanya ayo mafaranga maze tubashe kubaka insengero. Ati ikindi cya kabiri, kugira ngo tubone ubutaka buri kwifuzwa bungana hafi na hegitari kugira ngo tube twakubakaho urusengero, nabyo biragoye, amafaranga ni ntayo. Twagakombye guhabwa igihe cyo kugira ngo tubashe kuba twagura ubutaka bunini bwo kugira ngo twubakeho urusengero. Ariko mbibutse yuko iki kintu kitaje vuba, ahubwo cyari kimaze igihe. Insengero nyinshi zari zarahawe igihe, insengero nyinshi bari barabyuka bagomba kuvugurura ndetse no gukora ibyo basabwaga. Ntabwo bino bije, ngira ngo mu bihe byashize nabwo bari barabanje gufunga insengero, baza kongera barafungura, babwira ko bazagaruka kureba ko bakoze ibyo basabwaga nyuma y'imyaka 5. Ubwo rero niyo mpamvu muri kubona hari inkundura yo gufunga insengero. Gusa turimo turibaza ngo se ko bitangiriye mu ntara y'Amajyaruguru, biraza kuza no mu mujyi wa Kigali ndetse no mu zindi ntara zitandukanye.
hirya no hino mu gihugu basenya izo nsengero zitujuje ibyangombwa cyangwa se zifite inyubako zitajyanye n'igihe n'iziri mu manegeka. Reka tubitegereze turebe. Reka mbifurize ibihe byiza mwebwe mwarimu nkurikiye. Icyo ngusaba ni ugukora subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu bindi biganiro byacu by'ubutaha. Icyo nkwizeza ni ukuzajya nguha amakuru meza yizewe, amakuru nakubwira ngo atariho ivumbi, atari ibihuha, kuko muri iyi minsi uri gushaka amakuru yaba yizewe ukayabura, ariko ngiye nkwijeje amakuru afatika.